nkawe nk'urugero ngo wicaranye na Fande Makenga uyu agwamagara ati ndashaka ko tuganya nk'umuntu mwicaranye kuko yaraguhamagaye yarakubwira ati ndifuza ko tuva muri ibi bintu turimo tukagenda tukayakurengera community zacu kurengera abaturage aho tuvuka abavandimwe bacu tugacyura impunzi zigataha uyu munsi mwicaranye niki ushobora kumusaba afande tuvuye ku mashuri hari byinshi namusaba ariko ikintu cya mbere namusaba gushira abanyamuryango hamwe gushira ba rwandophone hamwe no ku nabari ya moko gandi katara ba rwandophone kuyaha gaciro abaha gaciro ariko nabusaba ko karamugwamo imbaraga cyane kashigwamo imbaraga kuko kongo nini cyane haga ba rwandophone bonyine aribo bashobora kugwana ino ntambara Kisekedi yahagurukiye kurangiza abarwandophone abahutu n'abatutsi muri Kongo kubarangiza akabica akabamara ikibazo ni twebwe nyiri umupfu ni ufata hanuka ni kumugani w'ikinyarwanda kuba tukeneye rero leadership ya assemblée igomba guhuza abantu kavuga ati mwego mukiri inyuma ni ikirukara uracyari Uganda ukora iki kayina umwaza tukicara niba hari urunaka rwo kubisa ikofi cyangwa runaka akaba yaraguhemukiye habeho pardon mituwe ariko dukomeza urugendo afandi makenga yansanze nyuma y'isaha nge nageze deja ku makaburi ya kanyamuhanga nageze no muri Scott Gage hari nijoro saa tanu tuva muri leta tuvuga ati duseze ubuzima bwo guhembwa amafaranga tukamye imiryango yacu ikabaho twemeye gutanga amaraso kubwo igihugu cyacu kubwo imiryango yacu kirango ibyo twivuye mu ntara abasirikare banga icyo gihe mutangira urugamba tube abakuru n'abatoye twari abasirikare 350 dutangiza urugamba tugwana n'izo regime 18 mukarwana abasirikare 300 twagiye kugera igoma dufata umujyi wa Goma mu tariki 20 z'ukwezi muri 2000 z'ukwezi kwa 12 twari turi abasirikare hafi ibihumbi bitatu bitatu nibyo byafashe cyari cyo bifata n'umujyi wa Goma afande ubu ni kwari ukwiyahura mfete muri M23 hakeneye ikintu abahoze n'abarimo kwicara bakaganira wenda hari igihe bavuga ati nyamara igitekerezo cy'umugabo ni kizima nyamara igitekerezo ni kizima hakeneyeho ako kantu k'abantu kwicara ese kuki nkanzabirinda atagenda ese kuki aratagenda nge nakangura abayobozi bo muri M23 abayobozi banjye ubuyobozi bw'icama butangire gushyiraho komisiyo igomba kugira atangira gutekereza gucyura abantu rapatriema ese ko runaka atari yaza runaka na runaka bishop runiga n'undi umuyobewe ese rene abandi ese nzabirinda ese kazarama ese ari musagara ese bande n'abandi ese barabasirikare ba bokayina ba kayina ba yuga n'abandi